mu ijuru azaturengera kwidutabara intore zawe rero n'ukuri. Nawe nyine uko burya hari igihe usanga umuntu n'amajyaruguru mwereke ko hari uko nanjye Wera kureba Joe. Ibyo ari kubakiriza baganira neza. None se shi tugusanze no mu kazi uri kogosha umwana umwogoshera angahe kugira ngo ubafashe ko nta mafaranga baba bafite? Njye ntago mbahera, ndabakunda cyane abana, ni senkani zonyine. Ese abakuru nabo ushobora kubogosha bigakunda, urabizi neza? Ewe, ndabizi cyane, ahubwo mbimazemo igihe. Ndumva no gucuranga iz'Imana, se ukunda guhimbaza Imana? Imana ni iyanjye rwose, Imana ndayemera byataye. Igufitiye umumaro ukomeye ku buryo uyikunda, ubona aho uri hose waba uri kumva indirimbo zihimbaza Imana. Maze niyingejeje ahangaha, kuko iyo aba atari Imana ntabwo mba ndi kogosha. Boneze, uyu uri kukogosha ninde? Muvuga. Ninde ari kukogosha neza? Vuga ngo nshimwe uri kunyogosha. Nyarugenge twari tugiye gutwana nawe kuburaho burundu, bigeze aho ngaho ndavuga, ariko Ati yo sazi.